Akazina keza ni Doroteya, akazina keza ni Doroteya, akabura ntikaboneke, ni nyina w'umuntu. Curanga manuze yanuza, gira vuba kudacuranga. None se chérie, indirimbo ebyiri ni Iyi ndirimbo ni imwe, wumvishe naririmbye indirimbo imwe, ari iya kabiri nongeyeho, ni imwe yonyine, kandi avance narayifashe, yirinde neza ubukwe bw'abandi Uririmbye indirimbo batazatwika. ebyiri, iya mbere mu gacyamu karubona, iya kabiri akabura ntikaboneke. Akaba niyo ndirimbo ni imwe mayi. Uzi ko uyu mugabo yibagiwe n'indirimbo? Buriya bukwe nutuma tubuhomba. Bamaye avance n'akazi kawe. Ngo? Bamaye avance, nishyuyemo ka gatenge wari warikopesheje hahandi, bino biryo tumaze iminsi turya se wari Njye uzi ko nambara igitenge? twabivanye? Sinjye hari igitenge nta Wowe wakikopesheje se? Umva, wari umaze iminsi urya ifiriti ugira ngo yavuye hehe? Curanga cyangwa zana hano wereke, zana hano, ugiye kuririmba, curanga. Nta kibazo. Indirimbo- Mu gacyamo keza ka Curanga. Ese ari njye ufite gitari se? Oya, ririmba. Mu gacyamo keza ka Chérie, niba ari ibingibi wowe twakiye avance, ntabwo ari byo, zana hano Chérie, nkwereke. Ongera uri ucurange. Uretse se Ndikumva ari nyine, wowe umva. ubizi. Akazina keza ni Reka mbanze ncurange wumve ukuntu bimeze. Nunditse ko ari njyewe wafashe. Mu gacyamo keza karubona ndabinyamigi uri kumvange, ariko ubu Si njyewe uzaba uri imbere yawe, nzaba ndi kuririmba ucuranga, cyangwa uririmba ucuranga, njyewe nkukomera. None si ibyo ncuranga n'ibyo ukoma mu mashyi, urumva bijyanye? Ariko wa mugore we, ko utangiye kumvanga? Ntabwo muvanga, noneho komeza, komeza ucurange. Umenye ko bataraduha avance. Avance nakubwiye yuko twayifashe igihe twayifashe, amayi badusigayemo amafaranga make, kandi buriya bukwe na biriya bitaramo byose, ujye umenya ko ari njye avance bagenda bahereza, bahereza. Ubu wafashe avance? Sinabikubwiye ariko. Okay, niba warafashe avance, ngaho uririmba. Oya, ni wowe uzaririmba, njyewe numvishije amabara, ntabwo biri kujyana rwose. Wowe ni wowe uzaririmba, tubyumvikane. Ninjye uzaririmba? Eh. Wowe ukora iki? Njyewe nzakoma amashyi. Ngaho. Mu gacyamo keza karubona hari ndapinya hasi, urumva bijyana wowe? Ariko si- Amashyi yawe na gitari, urumva bijyana? Ariko ufite ikihe kibazo wa mugabo we? Sinzi ikintu ushaka. Ntiwafashe avance? Narayifashe. Sinjye uzaririmba? Yego. Wowe ugakoma mu mashyi? Yego. Noneho ubukwe ntabwo ngitashye. Ntabwo ugize Ntabwo ute? nzabujyamo. Kubera iki se? Mana nyagasani, hoya chérie, ntunkore ibyo. Si we bahaye avance? Ni njyewe. Ubwo sigara urepeta, uzajya unaririmbe, njye nta bukwe Chérie, nzajyamo. ndakwinginze. Nta Ndakwinginze. bukwe nzajyamo. Noneho banuza bakwanuza banyica, mana nyagasani, ari amafaranga se ndabigenza? Nashyize, ni njyewe wasinyiye ku rangamuntu yanjye. Ye baba we, uriya mugabo ndamwinginze, ndamwinginze, chérie we.